batuva ngo namwe ngo muzana ngo ibintu by'idini ngo by'iki cyo gufunga umutwe ariko hari ubuzima hari imibereho abantu bizera Imana badakwiye kwadukana ngo nuko yadutse cyane muri ibi bihe byanyuma eh nituvuga iki ngiki turabibutsa kuri ba basore yego barabasore bari ibwami igihe basabwaga ko bazamurikwa yego hari cyadutse ibwami kijyanye no kurya no kunywa baravuga bati rero twebwe iki ni mu kiduhe eh ibi biryo biteye gutya izivino zimeze gutya twe mutureke ndabyibuka ko Daniel na bagenzi be bagerageje gusaba ndetse baranibinginga inkone baravuga bati rero utubabarije eh babwiye witwa Spenazi niwe warubashinzwe yego ahubwo ati rero dufashe ugerageze ugerageze nibura duhe iminsi 10 nubona ko kubyo tukubwiye tukubeshya aha uzadushyire ku biryo by'abandi ariko twe ku bwacu tumva dusabye iki yego rero bene data impamvu bimbivuga ejo bundi nitegereje umupira wabaye wa APR na Rayon Sport uri kumva match iraryoha ibintu bigenda neza yes reka nongere ngusuze neza shuti muvandimwe wowe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi mu biganiro byacu komeza ube amahoro kandi ukomeza ugubwe neza nizere ko aho uherereye hose wowe uri mu Rwanda hanze yarwo uri amahoro natwe turi amahoro turashima Imana ikiganiro kitwa hirya y'inyuguti ndi Prince Robert ni kumwe n'umuvandimwe David Imana amahoro niba umugisha David Manzi suza abantu badukurikirana turabashuje abari hirya no hino abadukurikiye n'abatwumva yego Imana duhana umugisha icyo tugendereye ni ukumenya ngo se hirya y'inyuguti bibiri ivuga iki yego ndibaza ko ariyo ntego yacu hagataho rero Robert reka tubanze twiragize Imana yego kugira ngo tubashe gutangira neza data twese tugushimiye kuri Imana y'urukundo ubana natwe kandi uba mu ruhande rwacu turakwinginze ngo ntihabe ari twavuga izina ryawe rishyirwe hejuru ubwo tugiye kuvuga rero kandi umanukire kudusobanurira n'ubusesenguzi twazana ntihaba ari twavuga izina rya rishyirwe hejuru komeze kubana natwe kandi utuyobore muri byose biri bugerageze kuvugirwa aha ngaha utubere umuyobozi kandi utubere byose ibyo byose tubyambaje twizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen topiki yacu mu kiganiro cyacu uyu munsi iravuze ngo ese ko haduka ibintu byinshi bigiye bitandukanye cyane abizera nabo bakwiye kwadukana cyangwa se no kugendana n'ibyo bintu impamvu mbivuze ni iki mbona abantu birwa mu rusengero bahorana donc ibigezweho bakagendana nabyo ibyadutse bakajyana nabyo mbibonye hano kuri za YouTube hakaduka iki areka ngusetse Robert mu bihe byashize hari umuvandimwe yagize kugira gutya ntabwo ndibuvuge ko byabishekeje biranababaje kuko yari umudama yego hanyuma yari ari gucuruza iwe harashya yego muri ruraka ndabyibuka ko hanahiriyemo umwana twaramushyinguye ayiwe ariko noneho mu gihe iwe hari hari gushya umuntu yamuciyeho aramubwira ati wawe hahishye ngo hadashya ngo reka hashye wagurumanye asohotse agiye kubona abona umwotsi uri gucumba buriya rero hari imvugo rimwe na rimwe yaravuge ngo hadashya si kubera bya bindi byateye ngo hadashya ngo hahiye hako asohotse asanga iwe umuriro uri kwaka none ese ubwo rimwe na rimwe ibintu byinshi urumva nk'izo ni imvugo uriya hari umugabo ejo bundi kananjye nkusetse umugabo umwe ejo bundi yagize gutyaza ku mbuga nkoranyambaga ati tumaze twamaze imyaka myinshi dusenga mu mitwe yacu harimo amazi urikumva ati niba twubakanye nyarutarama na za kagugune none urikumva murabone ngo barokore ngo turumva tugeze bageze igihe cyo kubaka umujyi waradutse umujyi wararangiye ngo arukuje kubaka inyamata za nyamata urikumva ukibaza ese birakwiye ko ibyadutse cyangwa si bije abizera nabo bakwiye kujyana nabyo buriya iteka ryose igihe nashishikariza abantu yego niba uri umukristo mbere y'uko ikintu cyaduka ukajyana nacyo ukeneye kubanza kumenya icyo ari cyo ni iki cyaduye umwuka ukiri inyuma ni uwuhe ni iki kigisunika yes kuko akenshi na kenshi uzasanga muri iki gihe yego Robert hari imvugo
usanga imvugo itari nziza ukabyumva ko no mu buzima busanzwe itari nziza yego cyari ikintu kitari cyiza ariko kubera umwuka wo kwaduka n'ikiri inyuma abantu bakamva ko cyatangiye kubakiza yego kandi atari ko kimeze rero niyo mpamvu buri abakristo abizera ndetse abantu batangiye inzira ijya mu ijuru yego hari imvugo zo kwitonderwa hari uburyo bwo kuvugamo yego hari ubuzima bwo kwitonderwa wivuga n'imvugo gusa aha hari imibereho hari imibereho yo kwitonderwa cyane hari ubuzima bwo kwitonderwa hari n'inyaduko hari ingendo zo kwitonderwa yego sibyo hari imibereho iyo tuvuze imibereho hari bene data ari ibintu iyo tubivuze abantu bamwe bahita batuvuga ngo namwe ngo muzana ngo ibintu by'idini ngo by'iki byo gufunga umutwe ariko hari ubuzima hari imibereho abantu bizera Imana badakwiye kwadukana ngo nuko yadutse cyane muri ibi bihe bya nyuma eh nituvuga iki ngiki turabibutsa kuri ba basore yego barabasore bari ibwami igihe basabwaga ko bazamurikwa yego hari icyadutse ibwami kijyanye no kurya no kunywa baravuga bati rero twebwe iki ni mukiduhe eh ibi biryo biteye gutya izi vino zimeze gutya twe mutureke ndabyibuka ko Daniel na bagenzi be bagerageje gusaba ndetse baranibinginga inkone baravuga bati rero utubabarije eh babwiye witwa Spenazi niwe wari ubashinzwe yego ahubwo ati rero dufashe ugerageze ugerageze nibura uduhe iminsi 10 nubona ko kubyo tukubwiye tukubeshya aha uzadushyire ku biryo by'abandi ariko twe ku bwacu tumva dusabye iki yego rero bene data impamvu bimbivuga ejo bundi nitegereje umupira wabaye wa APR na Rayon Sport uri kumva match iraryoha ibintu bigenda neza ndangije ndicara baka ubundi match kubizera twigishije iki uri kumva impamvu mvuga ngo nitamubwiye ko turi mu kiganiro nta kibazo nitawe nta kibazo uretse gatoya ntacyo ndakuvugisha songo uri kumva nitegereza uwo mupira ndavuga ku bundi bibiliya donc uyu mupira ni rihe somo wanyigisha sanga Yesu nawe yavuze urugero rwiza rumeze nk'umupira yaravuze ngo hari ikipe y'abakobwa batanu b'abapapa uri kumva hakaba n'ikipe y'abakobwa batanu b'abanyabwenge noneho rero bene data nuhura n'umuntu uri gukina mu ikipe y'abapapa turi kugendana akakubwira ati nyamara uretse gato jumba barerigiye nkubwe ngo uretse gato hari ibintu ibyo bita gufana byanze bikunze hari aho amarangamutima ajyana umuntu yego ariko iteka ryose ikintu cyagukoroneje cyane Robert kiba kibi yego cyakora Yesu nagukoroneza cyane nziko bizaba byiza ariko gihe hagati aho sindi bujye muri aba bakinnyi si cyangwa n'aba bafana ku ruhande rumwe cyangwa urundi icyo nshaka ko tureba hagata wowe ndi kwivugira abakinnyi batanu b'abapapa na batanu b'abanyabwenge urukumba wagiye muri bibiliya wagarutse kuri babandi basanze basinziriye abandi bakamye yes ariko nujya kubigereranya gutyo biraza kuba bidahura cyane yego kuko ari amakipe yo hari gimwe itsinda indi ejo indi nayo ikayitsinda uya navuze ni mwisi y'umwuka navuye ku ya Rayon Sports na APR tugwije abantu bafata uruhande rumwe bakavuga ati twebwe tufana ikipe y'abapapa uri kumva twebwe natwe tufana ikipe y'abanyabwenge dongo turi mu ikipe ya batanu b'abanyabwenge iyo uhuye rero n'uwo muri batanu b'abapapa ashobora kukubwira ati iwacu mu bapapa twitwara gutya migenzereze yacu harashya nk'uko wahoze ubivuga imikorere yacu uri kumva turaryoshye abizera bakwiye impamvu ndi kuvuga ibi ngibi David nyumbereza nigeze kubona umupasiteri umwe ari guhamagara abakristo ari kubabwira ngo nimuve mu bujiji nimuze mujye kuryoshya icyo sinzi ibyo baryoshyaga niba ari ukuryoshya byo kwenjoyinga kuryoshya mujye ku mazi mutemberane n'abagore banyu n'uyu nyine ngo uhaye sibyo hanyuma se ariko wibuke ko Dawidi yagiye ku rugamba avuze ati nyamara njye Goliyati twarwana baravuga ati ngwino tukwandika imyambaro y'urugamba baravuga ati iyi myambaro simenyeye kuyambara
wowe ufasha umugore wawe umujyanyira ubavu n'urugero nguhaye yego yego kuvuga ngo ese ibyadutse byose niko abizera kwe kwadukana nabyo uyu munsi David ushobora kumujyana yo ejo ugahora nimbogamiza akazi cyangwa n'imibereho akavuga ati ha hantu nagiye itunda nariyeho nabonye ari sawa arije hako cyareke usimbize aho na nago turuza abantu ko enjoying ibyo benjoyinga ku giti cyabo ariko icyo dushaka kumenya turashaka kumenya SK iyi nyambaro yadutse uyu munsi yego mu busanzwe nta cyayishobora kugukoresha aha voilà SK David akakanya brate tujyane akakanya harimo ikintu kimwe cyaga ko tuganira yego ntago ndabona narimo bisanzwe umusirikare wambaye inyambaro ya padiri wapi ahora ari umusirikare ahora iteka ryose ahora ari umusirikare rero kuba wewe uri umusirikare wa Kristo ukaba ushaka kwambara ikanzu ibyo se ndamenye igicurimo yego ndashaka umwambaro abasirikare ba Kristo bambara yes ndashaka kuvuga inkweto z'ubutumwa bwiza utaye kwizera nk'icyuma gikingira igituza utaye ingofero nk'agakiza urukumba ugiye kwambara ibindi bintu ngo kuko ngo ari ibintu byadutse kuko ari ibintu byadutse ngo bari gutwika simbizi bene data iyo tuganira gutya tuba turi kuganira mu ngeri nyinshi zigiye zitandukanye oya hari akandi kantu ngize mu revelation urabona mu Rwanda tugira niba ari urwigana urukumba umuntu akandika kuri kunze ati ncuruza fanta n'amata bikonje mu gitondo buri wese agahita byandika uziko nitegereje insengero nyinshi muri no minsi nk'amadekorasiyo ari mu nsengero menshi bamwe mu mbaraga za lodge masonike bakora amadekorasiyo ajyanye n'imbaraga z'umwijima n'iramiryango y'ibanga none abandi nabo ngo kubera ko kwa David badekoye gutyo oya urugero rwa hafi niba kuri podium runaka yego hari igitereko cy'amatabaza hari igitaramo hanyuma umuhanzi runaka akaba yagiye kwinjira kuri stage bakarekura imyose David nanjye ngo indirimbo z'Imana umunsi ngo naronshinze ngo bakurekura imyotsi imyotsi uzibisobanura iki impamvu yarekuye imyotsi urayizi voilà nicyo nikuvuga urumva icyo turi ni nacyo turi kurebaho kuri uyu munsi niba uri umuntu w'Imana ukavuga uti jyewe icyo tureba turi kureba icyo birivuga yego ni ukuvuga ngo turi muri bya bihe Pawulo yabwiye Timoteyo ndetse Bibiliya bivuze kenshi ngo hazabaho ibihe bigoye ibihe biruhije nibyo twagezemo rero ni ukuvuga ngo turi kwibaza tutese icyadutse cyose tujyane nacyo ngo nuko ari iterambere ese ntacyo tugomba kubanza kubitekerezaho ese ubundi aka kanya Robert ngiye kare nigize kureba ku kinyama kuri cana imwe ndeba nigendera bisanzwe kuri YouTube hanyuma ndeba uburyo abantu bagenda bamamaza ibintu batazi kagira inkuru ubu Robert nge nawe niba hari n'ikindi kintu dushaka kubwira bizera mwitonde yego niba wagiye n'ahantu ukanywa ku gafanta ukabona ko abantu bari kubyina witonde hato utazifata ugasanga uri kubyinana n'umugabo mugenzi wawe kandi uzi ngo uri kwenjoyinga kandi uri kwerekana ibimenyetso bya reminati by'abatinganyi yes kuko witonde mu bintu byose kuko hari icyo uri bukore we fizikali kikagaragaza ikindi yes kuko witonde niba ari n'icyo uri gufata runaka nuba ari nawe uri witondere buri kimwe si byo tubwire yaba ari umugore yaba ari umukobwa yaba ari umusore uwo ari we wese w'ingeri zose tubabwire tuti nubura ugiye mu birori runaka yego nujya kubyina uze kubyitondamo nujya no kwenjoyinga uze kubyitondamo kuko mukanya ushaka gukora ikintu kikagaragaza indi sinyari yes ubwo njyewe ngenda mbibona ndakubwira ngo tugeze ahantu yes umuntu ajya mu kuko uzi aya madekorasiyo ejo bundi umuntu buretse gato tutarajya no ku madekorasiyo no mu buzima busanzwe muri ibi bihe yego bigeze aho uzajya ukora ikintu kigashushanya ikindi yes kandi bikagaragara muri ya system ni ukuvuga ngo aka kanya njyewe nawe Robert tugiye ahantu ngo turi kwenjoyinga yego
Mujye abandi bahagurutse bari kubyina twebwe nge nawe turafatanye dutangiye kubyina biri buze kugaragaza ikindi kintu. Yes. Rero cyane cyane turashishikariza ba bantu bajya mu ahantu rusange hakoranira abantu benshi kwitonda mu bihe nk'ibi bitoroshye kabisa kuko kimwe kigushushanya ikindi binatuma ko witonde ko nge nawe dushobora kubikora turi mu Rwanda iyi message kararitambutse muri Afrika y'Epfo. Yes. Kandi bikagaragaza ikindi kintu kibi ari nayo mpamvu buriya Satani yagiye yiyegereza abantu gake gake. Oya, ari umuntu umwe wigeze kuvuga ibintu numva ni ukuri. Urabona habaho intwaro z'uburyo bwombi. Yego. Ubu Satani ageze kuri standard yo gukora intwaro, donc bageze kuri standard ya gatatu. Abanje z'ibisturika. Bisasu, bombe, byarume ni kreyeli, urukumba. Akurikiraho izitwa arume biologique. Akaza bagatera indwara ahantu. Noneho umva Satani ahantu ageze ndende naragira ku hantu. Hari n'abantu bakwiye kwitondera. Noneho ubu yakoze intwaro itarasa David ngo akomereke. Yinjira muri David gake gake ikagenda ikangiza ubwo ku byo uzajya uhura na David yarangiritse kandi ari keshi. Kamfate ngo kuko nuramukugiye kureba muri ibi bihe. Yego. Satani ari gukora cyane. Ndetse nabambara ibyo nabwira ngo aba bantu mukoresha imbuga nkoranyambaga ugifungura password yawe winjiye kuri telefoni witonde kureba byose kuko byose si sawa. Kuba runaka yajya kuvuga akavuga ngo kuko jyewe bitonde cyane hariho abo ba pornografi hari ibintu byinshi cyane hari abo batinganyi n'abo mwiyobokamana hari abandi bitwikira imbaraga z'umwijima buretse hariho abo batinganyi bose bariho rero mu gihe ikindi ntugire ngo abafata gutya okay reka nkwereke kano gato yanabonye kandi Satani wanga yakoresheje kenshi yaragiye agira gutya afata abantu bari abahungu abereka uko bagomba gukora agasiporo bukeye na bashiki babo barabigana yego ntibigutangaza ko ugiye kubona ikikwereka ko Satani yinjiye kera ukajya kubona ukabona winjiye kuri YouTube cyangwa se ku rundi rubuga ugasangaho umukobwa wakoze umubiri umeze nk'uw'abasore. Biriya bintu biragaragaza iki rero? Biragaragaza ko mu gihe kizaza bazatangira kubona ko abahungu bameze kimwe n'abakobwa n'abakobwa bameze kimwe n'abahungu. Ariko uzi ko ibyo bintu ari byo. Kuko niba umuntu w'umukobwa yaragiye amaboko imitsi yose ikaranduka ikibero bikaba kwa kundi biri kugaragaza iki ni ukuvuga ngo wa wundi wari umukobwa yahindutse nk'ari umuhungu na wa wundi wari umuhungu yahindutse nk'ari umukobwa nicyo kintu bashaka gukora kiriya kintu rero kigaragara nk'ari style kandi bagaragara ngo nk'abamurika imideri ariko uramureba ukabona physical ntakiri umukobwa yego iyo nari minati ishaka kugaragaza ko babantu nabo batandukaniye gake gake ko babantu bazagenda binjira hariya niho rero Satani yaruboye cyane muvandimwe ndabona bunatwiriyeho nataranazanye reka duse nk'abazatira n'umusozo w'ikiganiro cyacu ariko tubakebura hirya y'inyuguti tubabwira ngo ibyadutse byose yego hene data mujye mwitonda siko mukwiye kwadukana nabyo witonde gusimbukana nabyo ibije byose ubanze ushishoze hari inkuru njya mbona hano kuri za YouTube ije yose mukarara mwayishyushyemo mujye munatekereza impamvu yaje n'ikindi kintu uze kwitondera mu byo uri kumva numva bikuryoheye amatwi ubanze ubijonjore wumve kuko turababwira natwe twibwira yes kuko aka kanya njyewe David nindamuka numvise inkuru ikomeza kunkurura ese ubundi iri kunjyana iyi nkuru ya nkuru ye iri kunjyana ya nkuru ya cyane Oya reka mfate nk'urugero rwa abantu bakunda kureba amafilimi ni byinshi ibi bintu iki kiganiro tuzagikomeze David tuzagisubukure abantu mukunda kureba amafilimi y'amaseri ubu hagezweho amaseri yigisha bya bintu by'ubutinganyi wahoze uvuga ugasanga umukobwa yakuranye n'umukobwa ariko uri kwibaza izi seri z'aba bantu zitari gucika uri gukunda kureba buri munsi ziri kukujyana he niba wimajina kuri umukozi w'Imana ukavuga ngo nzajya kugatuti kabandi kuririmba ukavuga ngo nzafata akanya ko kubwiriza yego twe turakugira inama yo kutajya muri ibi bintu niba uvuga ngo ndi mu nzira ijya mu ijuru yego ibi bintu ugenda kuburije kubyihorera kabisa kuko nuramukusanze ibi bintu ukomeza kugenda wumva bikuryoheye ejo uriya mwuka uri muri iriya hekaru uzavamo hari uzakujyamo cyane kuko akenshi na kenshi ibintu turi kubona kuri iki gihe by'abantu
usanga biva hano bikirumukira n'iza si imico yavuye hanze ikaza runaka cyangwa za ni imico igenda niba ufite ubwenge uri umukristo uri umuntu w'Imana utekereza ugifungura ukabona imbwa iryamanye n'umugore urayireba miki ubashyizeho ifoto ubundi urajya kwenda iyi kureba iki hari ibintu dukwiye kureba nibyo tudakwiye niba utabyumva ibyo ni sawa ariko bajya batega imbeba cyane cyane ko iyo iyo bateza imbeba ntabwo bagiyereka rwaga kutuma banza y'inyama banza y'inyama izitamuneri muza mukurikiye yes aka kantu bana bafishije ku musore bangara uzamuye ibituza gusa witonde witonde kuyu mukobwa ngo ufite ibere rihagaze n'akazi kawe ejo ako kanya imbeba yakurikiye karyoshye kahita si akabati turasohoye data reka tubashimire hirya y'inyuguti yo ni ikiganiro kizakomeza dufite n'inzozi zo kucyagura tukakijyana kuri radiyo nadusengera imana tunafatanya ntuzashaka kudusapotinga zadusapotinge nta kibazo uri kumva ariko urabwire ngo nawe utaha Robert kubera ko bwije kandi bitwiranye iki kiganiro tuzagikoraho nakagaruka yego ndetse ni vuba cyane ntago turubaye igihe kirekire kuko biri ngombwa ko tuvuga imikorere ndetse n'uburyo bwo kugenda noneho tuzanabarangira kuko muri buri fridi yose aho umwanzi akorera yes erega ndi kukubaza n'ubundi kubera iki wumva kakurya mu matwi karagushima kubera iki yes eske ni kamere kamere yawe n'umwuka wawe n'umwuka w'Imana n'uwa Satani ukorana nande donc niki kiri kukuryarya sawa urakoze cyane bavandimwe mwakoze kubana natwe ibiganiro byacu byo nakagaruka reka dushime Imana ubundi dusoze nawe butaha uri Imana isumba byose uri Imana ikiranuka urera uharahambaye tugushimiye ko abanye natwe muri iki kiganiro twa tugisoje amahoro izina rya ntabwo icyubahiro kweretse umuntu wese abanye natwe muri iki kiganiro umwereshe ukuri ariyo jambo ryawe muhe imbaraga zo kwirinda ibyadutse byose mukindire imitego yose y'umwanzi mu izina rya Yesu Kristo amen amen